minsi yose yo kubaho kwanjye ntacyo namushinja ibihora bintera kwibaza ariwo kwizera kwinshi ariwo abizera Yesu Kristo umwami n'umukiza wabo abandi bizera intumwa Muhammadi uwatumwe kuri bo abizerera mu byo babona mu bishushanyo batikunda mugenzi wawe nkuko wikunda ibihame ryacu urukundo dukunda ntirugira akagero kukidupfusa ese twabitojwe nande Yesu arabivuga Muhammad akabivuga abasenga ibishushanyo nabo barabyemera batikunda mugenzi wawe uko wikunda ibihame byacu batikunda mugenzi wawe uko wikunda ibihame byacu Dukundane, dukundane, urukundo.